nuko rero impinduka ziba zirabaye abayobozi bamwe baratangira babaho baba baragiye RGB yanga ko ibintu bikomeza gupfapfana mu itorero ryacu iravuga iti ntago twarebera dushinzwe ko habaho ubuyobozi bunyuze abakristo bande ba ADP yego cyane ko ari ADP ariko ngira ngo twibukiranye nayo ya kabiri ifite abakristo benshi bimaze kuba RGB iravuga ngo tugiye gushyiraho komite y'inzibacyuho komite y'inzibacyuho irahajya bayiha igihe cy'umwaka umwaka urarangiye baravuga bati ibyo twabahaye byageze none hakwiye iki ni bakora evaluation barabasuzuma basanga ko hakwiye kuba amatora baba baratowe haba hamatora iza y'ubu yaratowe ni umukristo n'abagenzi be uretse umwe wabavuyemo nawe araho hafi yabo ntago ari kure ariko ni uko impinduka zagenze hari ibintu icumi rero bakwiye kwitondera bigiye kuba byakurikizwa muri iyi manda bahawe y'imyaka itandatu ibyo bintu ntabwo nabivuga byose kikamvuga mu kimwe gikomeye leadership support ko bajya gushyigikira abakristo bazabashyigikiza iki ni ijambo ni ukubaha iby'umwuka bagakura bagasabana n'imana nk'uko basabanye bizakura bwa bunyerere bwanyeneraga muri cya kibuga cy'itoro rya depo ubwo ni ukuvuga ngo ugiye kutubwira ibintu icumi cyangwa inama icumi ku giti cyawe watoranije wagira ubuyobozi bwa ADPR kugira ngo buzabashe gutsindira mu kibuga abenshi batsindiwemo cyangwa baherewemo amakarita y'imituku yego okay aha Nchuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuje mu izina rya Yesu Kristo ni kwa kundi mumenyere ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye maze tukabasha kuganira nabo murabona ko turi kumwe n'umukozi w'Imana niwe tugiye kuganira turaganira ibintu bigiye bitandukanye cyane cyane turaza tuvuga ku itorero rya ADP mu mpinduka zabaye itorwa ry'ubuyobozi n'ibindi abakristo babyakiriye gute turibuze kumenya byinshi kuko uyu turi kumwe ni umukristo w'itorero rya ADPR ariko dukunda gufatikanya cyane mu nkuru murazi yuko mu gihe RGB yashyiragaho ingoma y'inzibacyuho n'ubundi naje hano i Musanze dukorana ikiganiro ambwira ibyo yifuza abona byatuma itorero rijya ku murongo byatuma ingoma yari igiyeho ibasha gukora neza none nubundi nyuma y'inzibacyuho rero hatowe ubuyobozi bushya nubundi hagarukamo benshi muri babandi nubundi bari bashyizwe bagiriwe ikizere na RGB none ndagarutse nubundi ngo twongere tuganire mubaze impinduka yazakiriye gute yabibonye gute ese ibyifuzo bye yari yatanze icyo gihe yabonye byaragiye ku muronko byose nibyo rero tuza tuganira munyemerere tumwakire tumuhereze ikaze kuyoboka mana mwiriwe neza kandi muraho murakomeye twishimiye kongera kugira ibiganiro nkuko twaderukana Mr. Mikeya ariko ndakomeye kandi ndashima Imana twishimire kongera kubana hano i Musanze ubwo turagenda tuganira nk'uko ibyifuzo bimwe na bimwe byagiye bisubizwa kandi byatanze umusaruro tujya ngo rero tuze kwinjira mu kiganiro nyirizina ndumva nta kibazo uratangirana no kwibwira abantu badukurikiye bari kureba kino kiganiro kugira amenye ngo tugiye kubana nande muri iki kiganiro ege nitwa Ingabire Jean Bosco ndi umukristo muri ADPR kandi umaze igihe nakuze mu myaka no mu buryo bw'umwuka nkaba numva twagenda nyine tuganira muri ubwo buryo amazina nayo ngayo ngira ngo ndi umuntu ukunda kuganira nkora analyse ndeba ni igiki gipfa ni igiki gikira ubuzima bw'itorero rya ADPR murakoze cyane wawe ngira ngo ni ibintu byiza cyane hari cyo buryo umaze imyaka ingahe muri iri torero Bosco iri torero naribayemo kuva mu 1990 urumva irajya gushika mu myaka 30 imyaka 30 irajya gushika nkaba numva nta kibazo
kihari okay. Iyo myaka njya gushikamo urumva uri inararibonye rero muri ryo wagiye ukora umirimo y'Imana mu buryo butandukanye kuba umuririmbyi ngira ngo ntabwo biri buze kuburamo wabaye umudiakoni uvuga butumwa w'umuvolontaire n'umunyamasengesho byose inahangaha ngo haba hari imisozi myinshi ngo mugenda musengera aho uhita mu bisate mu misozi tangaho hafi n'amazi okay ni Bosco rero turi kumwe n'ubundi rero umeze neza rero mu mana ndaho ndakomeye abakristo ariko ngo harabacise intege kubera COVID-19 ngo batakijya no mu nsengero birumvikana mu buzima bwa gikristo ni intambara bikubitana nuko twagize icyorezo cya corona harabo byagiye bigiraho ingaruka bityo rero nkaba numva bamwe bavuga bati ntabwo tuzagaruka mu rusengero ariko bigenda biza baragenda baza ese ubwo ubundi umuntu avuze ko atazagusubira mu rusengero ubwo kuri wowe muri analyse yawe ubundi abahimye ndi ubwo abahimye itorero abahimye Yesu cyangwa Imana cyangwa abayihimye ubwe muri analyse yanjye njya mu bintu bijyanye n'imitekerereze kuko umuntu arimo abantu babiri hari umuntu w'imbere n'umuntu w'inyuma yego umuntu w'inyuma n'uyu ugaragara uri fiziko akaba n'umuntu w'imbere uri spirituel hari gihe rero umuntu w'inyuma ashobora kubura ibyifuzo yarakeneye ku muntu w'imbere akangirika none warumbaje uti se arahimande hari kishobora kubonekamo cy'ubuyobe ubuyobe ni ukuvuga ushobora gutinda mu butayu ugahinduka ubutayu watinda mu rusengero ugahinduka umuntu wo mu rusengero barya abantu bavuga ntibazagaruka habayeho igihe batinze mu bindi bintu batinda muri mu misozi bageze bumva ko imisozi ari myiza kurushaho bari bari insengero zifunguye rero bumva kugaruka bari bamenyereye iyo hijya ntago bigishoboka ariko birashoboka ko bashobora kugaruka hamwe no kuba sura no kubaganiriza no kubereka ijambo ry'Imana icyo ribivugaho nkaba numva rero guhimaho nta ashobora kwihima bitewe n'imitekerereze ikiri hasi ashobora guhima abantu burya nawe iyo tumubuze mu itorero natwe abaduhimye kuko hari abadukeneye mu ruhande hari mu ruhande rumwe ubwo rero guhima Imana byo ntibirimo kuko Imana ntiwayima ngo uyishobore ahubwo ni ukwiyangiriza ahubwo twabararikira ko insengero zakinguye yego none se ubwo abayobozi b'amadini n'amatorero muri rusange rego niho mbarizo yego bakwiye gukora iki noneho kugira ngo COVID yaraje guhaza zaguma mu rugo insengero zirafungwa aho zifunguriwe bamwe mu bantu bati nta mpamvu yo gusubira mu rusengero twari tumaze amezi angahe dusengera mu rugo ati ntacyo bidutwaye twari tumaze amezi angahe dusengera hano gutya na gutya ati si ngombwa gusubira mu rusengero ntabwo bitanga umukoro se ku bayobozi b'amadini n'amatorero bakwiye gukora iki buriya kugira bahwitura izo ntama z'Imana si no kuzihwitura no kuvuga itorero rifite umukoro ukomeye n'amadini afite umukoro ukomeye Yesu yabona abantu bagiye kumucikaho agatangira agakaranga imitsima yabahumurira bamwe bari gutekereza kuganira ijya bakavuga bati ibyo ari byo byose uyu muntu hari ikintu kimurimo mu buryo buri spirituelle bw'umwuka ni iki amayobozi b'amadini n'amatorero bakagombye gukora icya mbere ni kumapinga cyangwa se kureba kwidentifia ikibazo bafite baba Kristo ese bari basanzwe bakomeye hari abagiye bari bakomeye hari bari bagiye batarafatika kuko mu rugendo rw'Imana ntabwo abantu bagira imbaraga zimwe bamara kurebaho ikibazo kiri bakavuga bati niba adeperu ziko bakundaga gutendereza mu rusengero noneho bakavuga bati wa muntu watenderezaga ari wa muririmbyi wateraga amakorasi ari wa mudiakoni wakuburaga urusengero ari bagiye bagenda mu buryo butandukanye igikwiye ku bayobozi b'amadini n'amatorero nuko banze bakamenya ibibazo abakristo bafite kubimenya biroroshye yego ba hari ubukene bushobora gutuma bagenda hari imibereho yahindutse bitewe na corona noneho bakaba bazinuka mu nzu y'Imana nibarebe ibyo abakristo bakundaga ku ruhande rw'amadini n'amatorero ese iyo twabaga turi mu rusengero
abakristo babaga bishimye ku ruherwe babaga bashimishijwe n'iki ni ijambo n'amasengesho no guhimbaza ibyo bintu biri muri bimwe bituma abantu baza mu nzu y'Imana babanye amasengesho bari kuboneka babandi bahimbazaga bari kuboneka noneho bagafata imyanzuro ngewe ngira ngo nganishe ku mwanzuro ufatika kandi nyawo n'uburyo bashobora kugarura ibihe byiza byatumaga abakristo baboneka mu nzu z'Imana yego ngira ngo ni ibintu byumvikana cyane noneho rero tujye ku ntego yacu cyangwa ku busesenguzi bwacu bw'icyo dushaka kuvuga kwavuze tujye kuvuga ku itoro rya ADPR urazi yuko RGB yashyizeho ubuyobozi bw'inzibacyuho ibuha ni ku nshingano bugomba gukora amavugurura bugomba gushyiraho amategeko bugomba kushyigira gukora organisation nziza y'itorero kugira ngo bombori zizagiye zirirangwamo zigabanuke cyangwa zinaveho burundu hari ibyo wari wasabye wabonye impinduka uburyo zagenze uko byabaye uko byakozwe wa ubya polisi ya kuke kigero ni kiwende wabivugaho mbere yuko tuza tuvuga noneho ko matora nicyo bakwiye kuzakora muri manda y'imyaka 6 batorewe urakoze je we uravuze uti hari byifuzo byari byatanzwe ndetse binyuze muri RGB muri komite nzi wacyo yari hari muri ADP yego uti urabyumva ku ruhe rugero reka mbishyire ku mapourcentage nko kuri 75% ibyifuzo byagezweho yego icya mbere hariho gushyiraho amategeko amategeko ndumva barayahashize gukora structure iri byo n'organize ni ukuvuga inze gukoze ikurikira kugabanya kavuyo ubashumbaye mu kiki bakagira abantu bakiye abashobora kumanakinga yego kira ni ikintu gifatika nubwo impinduka zibabaza abantu ariko kirafatika ubwo bazafashwa ku bundi buryo ariko bumve ko ntago wagira abantu barenze ubushobozi ufite mu buryo bwa finance bujyanye n'ubushobozi bw'amafaranga ushobora kuba wingiza 100,000 ababiryo bakamagana 200 ntago byagombaga kuvamo rero noneho kwegeranya ubuyobozi nubwo byagoye abantu kubera bagiye babivamo ariko bagerageje kwegeranya ubuyobozi begeranya amatorero bagabanya kavuyo ko kwirirwa baragenda hirya no hino nkaba numva rero ibyifuzo byinshi byagezweho kandi na RGB ngira ngo niyo mpamvu banatowe kuko hari icyo bakoze kigaragara n'induru ntaziheruka wendi zihari nizabopoza bari iruhande ariko hasi mu gikristo kwakundi twatwibo icyifuzo cyarashubijwe byagiye biragabanuka yes ibyifuzo byarashubijwe byagiye bigabanuka ubu n'ubundi RGB kuza mu itorero rya ADPR ikashyiraho ubuyobozi bw'inzi bacyuho ikagira n'iby'ubusaba abantu benshi baravuzwaga bati ntabwo ari ngombwa leta ntabwo ari kwe kwivanga mu miyoborere cyangwa mu mikorere y'amadini n'amatorero ibintu nk'ibyo wowe ubundi ku giti cyawe RGB kugeza ubukurikije kwa ADPR ihagaze urayiveba cyangwa urayishimye ku giti cyawe ubwo ngubwo mbaho ku giti cyaje ntago nayiveba yagombye gukora icyo yagombaga gukora kuko ishinzwe imiyoborere myiza kuyobora abantu ni ukubareberera ukareba icyo babura ukakibongerera ukareba n'icyo bakoze ugakomereza ntabwo RGB rero yagombaga guceceka bitewe n'akavuyo kari karimo yagombaga gushyiraho abantu bagomba kugendera mu murongo w'ibyifuzo bya leta kuko abaturage abakristu n'aba leta ntabwo rero twavuga ngo yari kurebera ari nayo mpamvu njyewe numva ko nanayishime yabigizemo uruhare ndumva stabilite irahari mu buryo bujyanye no gukorana kw'abakristo kandi umusaruro byatanze nuko baba Kristo bahasimbirirwamo nkabararamo nta ugitaka ngo hano ngo bimeze gutya wenda biri mu rwego rwo hagati mu bantu babandi bagiye bakurwa ku myanya ariko ugasanga RGB yarakoze ibyo yagombaga gukora tabanyishimira ahubwo nyuma yaho navuga ngo RGB ni nkaho yakafashe ijambo ikavuga iti mwaba Kristo mwe bo muri ADPR murabona mute ibyo twakoze birakwiye aha ati RGB niyo gushimirwa yarakoze
ati iduhaye umutuzo cyangwa itumiye noneho ibintu bitangiye kugenda neza wenda yo wabitekerezaga watekerezaga ko ingoma y'inziba cyoho yashyizweho nimara gukora ibyo yasabwe na RGB ishobora kuzabivamo wende itorero igahabwa abandi cyangwa ikanagaruka kugaruka kwabo kwaba bantu nubundi bari mu nziba cyoho byaragutunguye warabye expectingaga ubivuga hiki bo narabibonaga ko bashobora kugaruka impamvu ni iyihe ba nabibonaga nuko iyo bahawe inziba cyuho hari mironko ibintu bigende neza ntago rero bagombaga kuba ibyo babahaye bamaze kubyuzuza nka 75% kwijana ngo nibajya gutora babahije bari kuba batangiye bushasha yego bari kuba batangiye batora abandi eh bari kuba batangiye bushasha swate abandi bari kuzana ibyifuzo bitari muri wa murunwa aragibi ariko kuko ibyo babasabye bagerageje kubishyira mu bikorwa niyo mpamvu batowe nuko hari ibyo bujuje kandi bijyanye n'umuronko wifuzwa n'abantu n'abakristo tuvuge dutyo kaba numva rero nta kosa ririmo kugaruka ufite icyuzanye ntako bisa ikibi nuko wagaruka ntacyo uzanye yego mbere wenda yuko tuza tuvuga ku batowe amatora yo yarabaye mbere yuko tunkubaza wenda inamuba cyangwa ibyo babwira bazitondera dore ko kino kibuga harabandi bantu benshi bagiye bagikiniramo bikarangira bakinyereyemo cyangwa bagiherewemo amakarita ruje reka bari byo mvuga wenda gutyo barakora ikibo kugira ngo bazitware neza babone batsinde ibitego cyangwa batsinde igitego basoze manda y'imyaka 6 neza kandi mu byukuri ntanduru nkuko tumaze iminsi tubibona abakristo bakaba bamenyereye ko ubuyobozi bujyaho ariko kuzavaho kwabo ni ukuvaho busimburwa mu nduru busimburwa mu bibazo noneho abangaba turaza uraza kubagira inama ariko mbere yo wenda yuko ubahereza inama ni iyihe nama ugira abantu bakuwe mu ntabwo bakuwe mu nshingano naba pasiteri n'ubundi ariko bari bafite wenda uburyo bakora bahembwa bagirute ariko mu kugabanya nyina abakozi bakaba baragiye bari kugenda basakuza bamwe bati turakennye abandi bati batwubikiye imbere abandi bati baratwirukanye abandi baravuga ibintu byinshi bitandukanye hari inama ukurikije nkawe nk'umusesenguzi ni iyihe nama wabahereza urakoze Joel uravuze ati hari abantu bakira pasiteri ariko bakwe mu nshingano ariko bakabagikora inama uvuze nabagira nuko Paulo urabizi ko yakoreraga Imana ariko anaboha amahema ngira ngo hari ikiganiro nagize ariko kitari hano hafi kuri televiziyo ni mu yindi nuza icya mbere ni ukubyakira bahamagawe ari ugukorera Imana kandi barakomeje none inshingano zibakuye no mu byo bakagombye kuba bafite ni ya mafaranga ni kagasare ndetse binagoye kuri bo kubera ko bamwe bumvaga nta mpinduka zishobora kuha bazo kuvuga ngo umuntu ntiyava mu nshingano ze ngo ajye mu zindi nkaba nifuza ko rero cyangwa se inama nabagira nibiga gukora bafite amaboko bafite ubwenge ahubwo bakagombye gushakana bakiga imishinga bakajya kureba ndayizeyiza y'umushumba wa ADP mu nshingano twakuwemo ubuturu gukora duke ariko twize umushinga ni iki mwadufasha kugira ngo ubuzima bukomeze bitewe n'ikintu runaka hari na bamwe bari barimutse iyo bava bakajya gutura ahandi bakavuga ubuzima rubwo nibumve ko ibintu bihinduka mpinduka ni ngombwa ariko bagire abafite imbaraga badashaje bige icyo gukora bajye mu mishinga mu mashyirahamwe bahinga ibirayi bashaka imirima batishe abatuye aho byera abatuye aho insina zera babone ibitunga imiryango yabo niba byarahindutse nta kindi babikora bakoze cyane ngira ngo birumvikana rero ingoma rero ya yobowe na numushumba Reverend Isayi yego iratowe rero iratowe ndetse uko yakoraga mu nziba cyuho benshi bagarutsemo uretse umudamu umwe wavuyemo yego
iyi ngoma urayigira namaki urababwira iki nibiki bagombye kwitondera nkuko narimbibajije kugira ngo bazabashe kwikura mu kibuga benshi baherewemo karuteruje cyangwa banyereyemo ikibuga cyo kuyobora itoro rya ADPR umuntu avuze ngo kiranyerera ntabwo yababeshe bagomba kumenya uko bitwara rero muri ubu nyerezi urabahizihe nama urabahizibereka izihe nguni bakwiye kwitaho kugira ngo bazabashe gusoza neza iyi manda y'imyaka itandatu batangiye baragijwe umukumbi w'Imana wo kuyobora abakristo ba ADPR ne murakoze cyane inama baranazisi uravuze ikibuga cyarakiranyerera ariko iyo kinyereye kigeraho kikumuka kandi nabakigendamo bakamenya uko bakigendamo bagiye gukora icyo twita church health review basubire mu buzima bwa gikristo bakore review basubiremo barebe abatubanjirije bahuye n'izihe ngorane kwebwe saho twari turi mu nziba cyuho ni zengorane twahuraga nazo aho turi kwerekereza ni zengorane tuzahura nazo kuko muri societe conflit sociale ntago zibura zihoraho ahubwo ni gute bazahuza igihe cyashize ni gihe bari barimo kinziba cyuho ni gihe bagiye kujyamo bagera muri manda y'imyaka 8 batoriwe itandatu yego bazabyitwaramo bake icyambere numva gikwiye nkuko muna rimaze kubivuga ni ugukora icyo bita church health review bagasubira mu buzima bwa gikristo bwa ADP iyo urajya kuyobora abantu uramanza ukamenya wehe ubwawe urwego uriho rw'ubuyobozi nge ndi who am I as leader nge nk'umuyobozi ndi iki imbere yabo nyoboye abo nyoboye bo baramfata bate mu magambo make ntashaka kuvuga iki bajye kureba ingorane zabaye muri ADP nakavuyo tujuru ni za structure abize iki nkaba numva barajya kureba uko itorero ryabaye bamara kubivamo bakaza noneho babihuze nibyo bari babayemo muri munzi bacuho bagakomerezaho ariko uti babigenza bati inama ya mbere yego ni gusenga imana basenge yego ni bamara gusenga basengeshe gusengesha donc bigira abakristo yego babasengeshe bo mbese ububyutse binjire mu bihe by'ububyutse muri church health review yes bazanemo kugarurira ububyutse mu bakristo ni bamara kugarura ububyutse baraba bakabucarinze the spiritual of christian ubuzima bw'abakristo baraba batangiye kubigarurira kuko ikirori mbere yuko kireberamo nicyo kiba cyamaze kukubona donc nibinjira mu bihe by'amasengesho basenge barangije basengesha abakristo babagarure mu bihe bya mbere bagire gahunda bagabanye babasatuzi twavugaga ubushize ijambo ribe rigwiriye muri bo kandi rizima rifite aho rikuru umuntu rikamushira niho handi babaje bati ariko nkatwe twagukurikiye uzaduha iki Izayi arashobora kubazwa icyo kibazo tugukurikira uzaduhiki Yesu yarasubije ngo ibyo mwasize bashiki banyu na bama banyu ikirenze nzabaha ubugingo none bo baraduhiki nibaduhi ijambo ijambo ry'Imana rigwire rigwire muri twe kandi n'imirimo ikomeze ntabwo abakristo baba bashobora ngo gutura ADPR ndayizi nayivukemo nibamara guhaga iby'umwuka byose bizikora kandi mu buryo bukwiye bagafata ibi nuko rero ati bakwiye rero kugira ububyutse gusenga no gusengesha abakristo ati nibabona ijambo ry'Imana rihagije abakristo rwose ati nibindi byose bihita byikora ni inama nziza cyane cyo nukuri ngira ngo nkomerezeho ubundi abakristo bo muri ADPR bameze nka champignon ku bantu batabyumva ni igihumyo bino bita ibyobo ntabwo kigira imizi ariko kirabona ahantu hari ifumbire kirahita
kizamuka nubwo ntamize yego cyakuvuga ko abakristo hari ibyo batakaje muri za ntambara bahuye nazo zidashira kwaka amafaranga atagira impamvu imizi yagikuka ngira ngo mbwire umushumba wacu mukuru Izayi ashira imizi imwe abakristo bakomere binyuze mu ijambo kandi icyo tuzi kuri ADEPR nuko ari abakristo bakunda gusabana shobora kuri cyangwa gukamenyana n'uwo musanze w'umusanze bakorero ratio inyuze mu masengesho abantu bongere bahuri bongere habeho ibiterane babwirwa ijambo bashaka abantu baracyahari bazima muri ubwo buryo nkaba numva muri Church Health Review hagomba kubaho God words growing in relation bakure mu mwuka no mu busabane basabane n'Imana okay ibyo birahagije wow ngira ngo icyo ni ikintu ni fast ni cyambere mu nama zigirwa ubuyobozi buyobowe na Reverend Izayi icyakabiri icyakabiri nanone bagomba gukora hari cyo bita as word ni ukuvuga ngo azinitwe wade ni muri twe bagombe barekorero ratio ikurana n'ubuzima bwa Gikristo hari ro ratio mu buryo bw'umwuka abakristo baragera mu rusengero bakabyina bikarangira azwade ni ugukurira mu buzima bwa Gikristo bafatiranye urubyiruko bunde barukore baragenda bakicara ku karago bakabwirwa iby'Imana bakabyumva umwana nawe akava amazi k'Imana ibaho bikwihutisha ibihe cyangwa amasaha bitewe n'igihe turimo bafata umwanya bavuga ngo tuzajya dufata igurupe amaseminazi abaho babakecuru babasaza babakoresha amaseminazi bakurane na Yesu Kristo bakurane nawe bamwumva bazi uwo bari gukorera ninde iyo ni inama ya kabiri mbaha ko habaho as word bakagenda bakareba urubyiruko kugira ngo itorero ridasaza cyangwa rigacika bite ku rubyiruko baruhi biruko bashiramo nuko bihangira imirimo bababwirize ba Yesu yageze kane igarira yango amazi ayahindura divayi bigaragara ko bariye ntacu bari bagikoze ni barebe icyo bahindurira urubyiruko yego bazamure babone ko hari icyo bari gukora mbese bashyira imbere ihame ry'uko roho nziza itura mu mubiri muzima ntabwo nzaba ndi umusore ngo njye gukorera muri mu mubiri upfuye umubiri nuwe muzima babashakira imyuga bakore creation des activités zitandukanye mu buryo bw'itorero babakorere imishinga bakora amakoperative umuntu ajye gusenga hari icyo afite wow ngira ngo ni intama nziza cyane iya gatatu igirwa ingoma ya Reverend Izayi muri manda y'imyaka itandatu nimukora ibingibi bose ariko bagira ngo bizabafasha cyane ni inama ze haza n'undi akabagira izindi ariko uyu ni Bosco turi kumwe niko mbyumva iya gatatu yes iya gatatu bazakomeza babagira iya gatatu ni leadership support yego leadership support ni ukugira ubuyobozi bushigikira abo uri kumwe nabo yego ngo nubwo abuyobozi bukorera abo buyobora president wacu tumuturage kwisonga inkamuhaye niho akagira uyikoraho niba umukristo ari mu buzima bwa Gikristo agomba kuba supported agomba gushigikirwa n'ubuyobozi babashigikira bate babashigikira binyuze ntabwo tuzahera mu ijambo gusa niba ari n'uru kubwiriza nahagarare imbere y'abakristo abwiriza ijambo ry'Imana ariko abagera ababwira ati buriya mumanutse muri kariyeri mukageranyira bwo uzamuye ibirayi biro 50 wabigurisha itike ikagira yo ngukaho ugakomeza ubuzima bugakomeza yego leadership support Izayi mubyeyi wacu rwose ahurira ukumva iki kiganiro nabandi bafatanije inama baza nabandi mufatanyije ni mube leader supporters mufashe abakristo bajye mu by'umwuka ariko no mu by'umubiri biboneka usengesha abantu bazarya bazambara bazatura heza bazagira isuku nubwo buyobozi imva nifuza muri ministry leadership support wow kugira ngo ni byiza cyane icyo ni icya gatatu twagiye ku cyakare ngingo ya kane ngingo ya kane hagomba kubaho icyo bita planning yego planning ni ntagari plan ni
ni ibintu ni intego ni intego kubigira imishinga imishinga muri ADP bafite abakristo bafite imbaraga harimo ingeri zose babandi bize abatarize ingeri zose zirahari bavuga bati musanze niho ndikana ivugira iwacu ababyumva babifate nk'ibisanzwe ninzi ikigari nzahavuga icyabuguza havuga oya nibyo nta kibazo ariko bavuga ngo imusanze heriki comportement y'abakristo baho imizi baza gusenga bavuye iwacu dusenga tuvuye mu murimo guhinga ibirayi bya kinigi yes ba planning avuga ngo itorero rya musanze ryo mu majyaruguru dufata abashumba baho nabo ntago ari gushumba gusa babigire nanone baba planning yavuga bati twebwe abakristo ku nzego zo turashaka umukristo azajya asenga afite icyacumi yikuriye mu maboko ye yego afite imishinga naha heri ibirayi bakorora kera DPR yajyaga ihana amatungo bakaremerana bakaremerana ku buryo babagarura mu buryo bw'inuza muri planning rero hazamo ni nka exercice bagomba gukora bakagira bakavuga bati ese ko twize ko habaho ikigega giciriritse cyo kubika amafaranga musanze turebye abanyabirayi by'amakoperative b'abakristo dufite bakaza gukora gutya n'ibyakunda kurya ku cyumweru birangiye bajya bagira n'ubukoperative busanzwe aho batari ko ko ku cyumweru birangiye nibangahe bafite agakopera gatanga ijana ku cyumweru aho ngaho ntibyatera impungenge wenda uvuze ku by'ikigega aho ntibahita abari kumva iki kiganiro bavuga bati ati nubundi byigeze biba haza ikigega cyitwa siko cyo gihe abantu batangamwo amafaranga ariko baza gukiza guhaga niba ari guhagarara kiza gufeyiringa ndetse n'abatanzemwe amafaranga yabo n'ubu baracyarira ntibarayabona ubwo ngira ngo mu by'ubu buyobozi bushya buzitaho icyo nacyo ntibazakibagirwa wenda reka duhite nyivugaho gutyo umuntu akigira icya gatanu mu by'ukuri ni ukugarurira abakristo icyizere basobanurirwa cyangwa basubizwa amafaranga y'ikigega siko kuko harimo n'abari batanzemo menshi kandi rwose barira kuko ugize kubura amafaranga ugize no guso kuba nta buyobozi buraza ngo bw'expose ikibazo busobanura abakristo ko byagenze kuko n'ubundi barayabuze ntibarayabona nta n'icyizere gifatika cy'ukazaboneka ngira ngo ubu nawe wayatanzemo ntibyabura icyo gihe basi nibashyira sitirigitire yo gusobanura abakristo by'icyo kigega ndetse n'ibinabangombwa niba babishobora babe basubiza abantu amafaranga yabo wenda kugira ngo n'ikindi bakora like cooperative nk'uko wabivugaga n'ikindi batekereza abakristo basabe bafitiye icyizere ko nabyo bitazafeyiringa wenda ni ikintu narinshatse kuvuga kuri iyo ngingo wenda urakoze uravuze uti se ko hari ibyabaye by'ikigega bikarangira bamwe babuze amafaranga yabo barayatanga amafaranga yaragiye ariko hari icyo twita comfort zone comfort zone ni ukugushyira ahantu uri comfortable uri sekirize ufite umutekano bishobora kuba mu buryo buri psikolojike bishobora ku buryo buri fizike kugushyira muri comfort zone cyangwa se muri miriye wumva ahuguwe neza ntabwo ikigega aricyo cyakagombye kwihutirwa ibikorwa ni bibe santralize bimanuke ku maparuwasi yego vuga bati paruwasi runaka turashaka kubakaho sare y'ubukwe sare y'ubukwe izubakwa n'amafaranga angahe niba abantu barazamuye urusengero ntabwo kuzamura sare y'ubukwe bizabananira y'amafaranga avuye mu masare yamaze kuzura abantu baje kuyikoreramo ubukwe y'amasitidiyo y'amakorari aho kugira ngo korari zizamure amafaranga niziyasunikire muri sitidiyo bubaka amasitidiyo hari korari zikomeye nka za Ingabire n'izitari izo hari izindi nka za Twubake Inkuge urugero ndavuga inaha i Kigali hari amakorari atandukanye bayinjiremo mu buryo bw'ibikorwa biri puratike wa mukristo watanze igihumbi akakibura nabona sare hariya kabone nubwo
ntacyo yamwingiriza ku ruhande rwa personnelema ariko abone igikorwa kiri tayari azumva ko amafaranga yatanze araho ngaho yego aba numva rero ikikwiye nukumanura ibikorwa bikaba centralise yego hasi hasi apana kuzamura hejuru nk'ubu niba bavuga ngo dove kuyubaka ni byiza kandi byagizaga akamaro gakomeye ariko se umukristo urajya muri dove ntayiraremo wagize ngo ibyo bintu bihagaciro bamanura ibikorwa bimanuke mu bakristo noneho bibyira ico bibaha nk'umusaruro yego nakoze icyo ni ingira ngo ni cyagatanu ni cyagatandatu ni cyagatanu ni cyagatanu icyagatandatu noneho mbo icyagatandatu katugane ku mwanzuro mbere yuko tugana ku mwanzuro w'ibyo navugaga donc nashaka kuvuga muri zino ngingo nari maze kuvuga muri zino ngingo mbere wenda yuko turi buze tugana ku mwanzuro kuko turi kuganira hari ikindi wenda umuntu ashobora kuvuga ariko ndabona hari ahantu handitse cyakarindwi birahari ni byinshi ariko biri mu myanzuro biri mu myanzuro okay twakagombye no kuba wenda twavuga cyagatandatu administration yego bijyanye n'umuyobore imiyobozi imiyoborere y'abakristo n'ababayobora ihagaze guhura n'abayobora bave mu biro bamanuke kubasanga intama nibave mu biro bamanuke basanga intama bazibaze ibyo zifuza ku buryo bwa gikristo n'ubw'umubiri baganire nabo bumve bimeze bite nkaba numva mu buryo bwa administration ni habeho coordination amakora arakorane n'abapasteri abapasteri bakorane n'amakorari za nteko z'abakristo zirimo abahagarariye abandi bakorane barebe abanyeshuri abafite abana ni kiriho n'amagaridiyeni donc ibintu bibishuhe muri ADP n'ahandi byarashushe natwe n'ibyatunaniye ngira ngo bibishuhe nkaba numva rero icyo mbona wanditse ngo ni cyakarindwi nacyo ndagishaka icyo cyakarindwi ni action practice kugenzura ibikorwa ishyirwa mu bikorwa by'ibikorwa bikwicara mu biro nabo bayobozi ni bakore demobilisation bamanuke bavuga batereke Musanze ko hari gahunda izi ziri gukorwa zibimeze gute bigeze ko twaheruka hari agashinga runaka kameze gata amashuri yacu yarashaje bimeze bita niki donc bajye muri action practice bakore ibikorwa byumvikana bamanuke bagenzura ibyashaje babivugurure ibyo kubakwa babyubake donc habeho surveillance ku bikorwa by'itorero apana guterera iyo okay icyo ni cyakarindwi wenda icyamunani umuntu yavuga ntabwo nakwibagirwa kuvuga ngo nyaboneka bazite ku nama z'abakuru cyangwa abantu bazi itorero niba hari umwami wigeze wima ingoma agisha inama yego zimwe zigisha abasaza izindi azigisha abasore yego none iz'abasaza arazijugunya yazi hagaciro yego ayumvia inama z'abasore mukumva inama z'abasore wabonye ko yaje gufeyiringa yego mu nama rero umuntu yabwira ubuyobozi bwa ADPR bagerageze bahagaciro abasaza abantu bakuze bitorero harimo nabavuvanwe mu nchingano zo jobundi mu minsi ishize yego ntibajugunwe ngo bumve inama z'abato gusa ahubwo bahe n'agaciro abasaza ngira ngo sinzi wenda wagiye cyo wongera kwiyongera urakoze Joel umuhanga umwe yaravuze ngo l'expérience hasage l'expérience hasage ibyo umuntu yanyuzemo bituma aba umuhanga none abahanga dufite bafite experience niba ari abasaza yego bafite byinshi babonye ngira ngo akenshi nk'abasore urubyiruko rurabona umuntu afite imvi hano inyuma zarameze urutarutari inyuma aravuga ati uyu muntu afite ubwenge bari abasaza rero harimo abafite imvi kandi zifite aho zivuye barakuze nkaba numva nibumva inama z'impande zombi hari etape y'urubyiruko hari n'etape y'abasaza none bavuga bati inama z'abasaza bari kuduha ni izihe ku torero hari ibyo banyuzemo
kandi bishobora kubaka n'urubyiruko ntibarwirengagize kuko hari ibyo rukeneye muri vision ya yego nibyo nyine babihuze babibalancinge muri financial icyo bita ati account barebe niba ari positive na negative bavuga bati reka tubiyungure kuko nabo barakuze noneho babishire kuri balance haba nasoza numva ko inama z'abasaza ni ngombwa bakazihuza n'iza basore ari rwo rwarugeruka rw'itorero rw'ejo hazaza bamara kubihuza noneho bakabibyaza umusaruro ndumva bizagira kamara wow ngira ngo ni ibintu byiza cyane waruvuze ati ibindi bibiri twatugeze ku cyamunane ngira ngo icyakena ari cy'10 gikubiye mu myanzuro harimo inama zigirwa abakristo abakristo rero bitoro rya ADEPR bo bakwiye kwitwara gute muri izi mpinduka muri baba bakwiye kubanira ubuyobozi bushya gute urabona n'ubuyobozi buje mu gihe nyuma y'impinduka nyuma yo kugabanya abakozi nyuma yo gushyiraho amategeko wahamye nyuma yo gushyiraho strictire itari isanzwe mu itorero abakristo baba bakwiye kubanira ubu buyobozi bushya gute urakoze cyane uti abakristo bakwiye kubanira ubuyobozi bushya bute cyane ko ari impinduka Joel rwose abakristo ba ADEPR na abana beza yego n'ubushize twakivuze barumvira ndetse ngira ngo nizi impinduka hari uganira ati ibyo bintu utangiye kunzanamo ntago nzi byari byo yewe rwose icyari ni ugusenga urumva agasa nk'aho gukubitira kuri akavuga toya nge ndasenga icyanze ni ugusenga ariko mbabwire abakristo inama zihari nizo gukomeza wa murongo basanzwe mu basenga no kumvira abayobozi izindi impinduka baravuga bati ni imana kandi koko imana yiguhaye ubuyobozi nubwo wowe utabwemera imana yabwemeye ntacyo wakora babwumvire mirimo basabwa n'itorero bayikore gusenga bagukore kumvira mbese bya bindi byose babikora ariko abakristo ikintu cya mbere bagiye kwitaho nabagira inama no gukomeza bakegera imana cyane mu kirukore baravuga ngo hari ibyo tubwira ngo ikintu cya mbere ni amakuru amakuru barayafite bw'ubuzima bw'itorero kuko hari ubwira ukavuga ngo itorero rifite nyiraryo rifite n'abayobozi rero nibumvire abayobora kandi bagendere mu murongo wabo ngira ngo ni byiza reka icyacumi tukigire umwanzuro mu mwanzuro iki kiganiro twakoraga cyari ikiganiro cyo kuvuga ku nama zigirwa ubuyobozi bwa ADEPR bushya icyo bukwiye gukora kugira ngo bukomeze guteza imbere itorero ry'Imana ndetse n'igihugu muri rusange ngewe nka Joel ndetse na Bosco hari inama twagiye dutanga namwe mufite izindi nyinshi mwaduha mu bitekerezo byanyu wenda ngewe nk'umwanzuro navuga icyo navuga nuko ibintu byose bikwiye kubakira ku nkingi nyine yo kuteza imbere ubwami bw'Imana kubera yuko nizo nshingano z'itorero ikindi abakristo ndetse n'abayobozi tukagwiza urukundo ijambo ry'Imana n'Imana yarabivuze ngo udakunda ntazi Imana kuko Imana ni urukundo tukagira ubumwe mu bakristo tukayireka muzamunyangire tukareka amashyari tukareka amakimbirane ahubwo tukimakaza urukundo mu mikorere yacu no mu mibereho yacu ya gikristo aho ngaho nitubikora tukagira urukundo buri wese agakunda mugenzi we agashyira imbere mugenzi we ndababwiza ukuri yuko itorero ry'Imana ritazabura kubakika kandi ngo Bosco nawe afite umwanzuro agiye kukubwira maze tukaza kuza tugana ku musozo w'iki kiganiro murakoze Joel utubumwe wagira ngo weretswe nange icyo nagombaga kurangirizaho nicyo bita planting spiritual gushyigikira iby'umwuka ndetse hano bakoresha ijambo baravuga ngo bikaba suitability church itorero rikaryohera abantu bakongera bakumva ko bari mu mwuka bari mu bintu bimeze neza donc bamwe barabihiwe kubera ibibazo ariko nkeka kukura twebwe turi tayari nk'abakristo kuba mu gituza cy'abayobozi itorero rikaturyohera hamwe n'umwuka wera tugafatanya kaba numva habaho planting holy spiritual ikaba muri twe no muri wo ubundi amahoro akagwira tukabana mu rukundo
itorero bigakomeza gahunda zayo murakoze. Bosco reka ngushimire cyane kuba bafashe uyu mwanya wawe maze ukemera kutuganiriza Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo abera bayo bayikorera igohereza umugisha cyane pe nutagwisari ntuzabura kubona umusaruro w'inama nziza ndetse n'impanuro ukomeza kugenda ujya muri ibi bintu bya Gikristo n'ukuri wakoze cyane kuduha uyu mwanya ukatuganiriza reka dushimire abantu bose batwumva barakoze cyane abantu baduteza amatwi kuri televiziyo harya Joel yitwa Iyobokamana TV ikomeza iyoboke imana kandi ndumva ni Kigali nzahagera ngo usure nawe unsaba imugisha nange kangusabira yego kuba uza ugashakisha abantu ujya mu bibuye by'igisenyu ukamanuka ukajyaza cyangwa ubwo ntabwo bamwe babikeka bavuga bati ni business ariko business kiyo kuza n'amaguru ugafata umwanya ukava ngo uje gushaka boski musanze igisenyi hari icyo ushaka ko itorero rigeraho nkaba rero ngusabira umugisha wa mbere abayobozi nabo bari kutwumva ntabwo twagira abantu nkabo ngo tubapfushe ubusa mu itorero hakagombye kubaho nabo kubigira umushinga bakabanyamakuru bakorera itorero nkaba numva Iyobokamana TV ndisaba umugisha wuko mwagiraho mugera Katoliki ifite radio ifite za Radio Maria abadivantiste bafite ama radio natwe hari izi hari na televiziyo tukazahurira kuri televiziyo yacu hamwe n'ubuyobozi tukora ibiganiro ku bintu twigengaho tutagiye kuzerera murakoze cyane yes reka bashimire mwese mwadukurikiye aho muherereye hose yaba abakristo bo mu itorero rya ADPR ndetse n'ahandi hose no kuri mwakoze gukurikira ikiganiro nk'iki reka tunashimire n'ubuyobozi bwa ADPR kuba mwaremeye kuyobora itorero nabyo ni ubutwari kuko hari ibintu bataye akazi gakomeye bagutoramo ntuyi wemere kuba rero mwarabyemeye ni ubutwari kandi ntabwo tuzahwema kubasengera ngo Imana isabane namwe muri manda y'imyaka itandatu muzakore iby'ubutwari n'ukuri birashoboka ko amateka yakandika kandi ibibi bigasibangana ahubwo mukaturemera ibyiza byinshi Imana ibashyigikire kandi ibahereza umugisha murakoze cyane amen amen